Gabasiki comment. Bimeze bite? Fresh. Amakuru? Amakuru ntayangaya, ndashima Imana. Ehe, shima Imana n'abantu bakeya. Abantu usaba kumva nabo nabona atabashima. Nizere ko nanjye ndimo. Usaba kumva wabura nawe urimo na ba kade. Ubwo nari ngiye, nari nyarucyaheba. Umva rero, mperutse guhura na Bronze, ariko nta handi ubwenge bwe buri. Ugiye kumbya bya amakipe nawe twarahuye, ibintu yankoreye nagahuma ko naho ngaho ari kugendera inambike. Njye nanjye ntabwo yari kumvamo gutyo, namukosoye da. Yaramutaje kumbwira ngo ibintu by'amakipe bidafite ishinga, bidafite aho bishingiye, ngo baguze ngo nimba abakinnyi ngo we na ba za Arsenal, amabwa nk'ayo ngayo. Ibyo ari kuzambwira ngo twaguze ngo Eberechi, ngo twaguze ngo bande, ngo twaguze ngo n'abari tarinze babandi baderuka no gukina. Ngaho. Babaye abatoza, ngo babaguze ngo ni abakinnyi. Nibaza Uko cya cyana cyarasaze. niba baragicuraguye, nawe byaranyobeye. Iki twakwiye gifite umurava, ntabwo cyaguye hasi. Nawe ntabwo cyaho kitakwiyoruganisha kimbwiye nanjye nshaka no kumburanya ngo twaguze abakinnyi. Ibyo nabo ibyo n'ibindeba kuba mwabaguze, ariko twatandukanye dusereye ngo nawe ngo i Nanjye twarahuye tugikubitana ngo twaguze abakinnyi, ntimubaze ntangira kwibaza ngo ati urasaza n'umudugudu wabo wasuye abandi bakinnyi. Yamubaza ati: "Se bari?" Arambwira ngo ba Christian. Yamubaza ati: "Se we noneho mwabaguze we nani?" Arambwira ngo we na Arsenal. Ngaho ariko ya mwana yarataye umutwe, ni ibyo gusa bimwibereye mu mutwe, ibyo kuvuga ntabwo yakura umurimo, ni ukwiga bunga nka roho mbi ngo cya cyana cyasaze. Niba mu mutwe harimo igikoma, niba ari icyayi, nanjye biracanga. Nyuma cya cyana tugomba kugifatiranya kitari byatunguka yose, nimba yabimbye nawe amaze kubikubwira, ubu ngubu ari muzima. Yatsinze. Yamaye nka Buroni. Uretse. Ngo bimeze bite? Ndi kubona wasaze se, bimeze bite? Uranarangiye, kambe nishyize mu mufuka. Umuki se gurangiye kandi? Mpira Arsenal itetse 5-0. Arsenal se kandi ngo bimeze bite bya Arsenal? Arsenal itsinze 5-0. Sinze 5? 5. Bite se? Ibitego 5 aho rero njya mbona wawe. Ukisaza gutyo se, Arsenal mupfana iki cyangwa ufitemo imigabane? Umufana utafana wowe urabiyobewe. Wowe ufana yeze? Arsenal. Ubwo ugiye kumbwira ngo mwaguze abakinnyi. Bakeya se? Bangahe? Ibi bitego wabitsinda. Mwaguze bangahe? Mwaguze bangahe? 8. Mbwira. Usangamo abandi bari barimo bakomeye. Wabaguranye nande se kandi? Arsenal ntabwo byumva weho. Ndagaswira. Ubu ngubu ari muzima. Uri kumva wasanga atari twe gusa, nitwe twiyizi, ubwo hari n'abandi. Gusa nitwe twa nyuma yarashorejeho. Ntabwo byapfuye uko namubonye, ariko nanjye. Ngo baguze ngo amakinnyi ngo amamiliyari ngo amaki yego ngo imyitozo ngo bayirimo. Yewe umugabo, abantu b'abagabo mu isi ba ubwenge uri kunyukunyuka. Nanjye yahavuye, ariko jido nayimuteye. Ndakuzi ngo nawe amahane yawe ni ntabwo yabikuviramo. Ntabwo yahava nta paci n'imwe, birumvikana. Ubu umuntu yaguturutse iwanyu akaza agagiye kukubwira ngo ukaba wakibona nawe binabamagariye hariya harimo amafaranga, wahagera uti ngo twaguze ngo abakinnyi, ngo twe na Arsenal ngo twatangiye kugura Njye abakinnyi. Nabuze icyo mukora kuko yari amaze kunyica buriya ahangaha nahise njya kwa muganga, ahangaha bari igihome. Buriya ni uko ari umuntu wacu nakubikwi wamugiye ubundi ni ukubyogosha uko tubibonye none. Njye ntabwo yamvamo nta n'urushyi, turi kumva ubwo nabamuhemukiye. Reka umusore. Ubugoryi yabugumana utamukojeje. Ahubwo uwamenyeka nk'ubu ngubu ngo yakona n'ikimwara afite. Ntabwo nka bariya bamwara. Yumva yamwara. Uriya niyo yakwinnyaho ntabwo yamwara. Ibyo ntibimureba, yakwimya akiboza, ibi bimureba icyo kwenda Arsenal yabo baguze abakinnyi. Ubundi icyo abareba ni ibintu bibiri, niwe na Arsenal. Niba Arsenal yaguze abakinnyi, ubwo we na Arsenal babaguze. Byarangiye. Ntabizi. Ubu ngubu ni umukire, ubu ngubu bari kumwinjiriza. Uzi igitangaje burya ati ni 1000 aho ngaho cyangwa igurire akantu hariya n'100 aribonye ngo akigurire. Nk'ibyo. Ntabwo yagashobora. Ibyo barangiza kubimubwira baje kumufata ngo niyishyure kandi imyenda n'amafaranga y'abana. Wumva. Gusa. Ubwo reka nkureke n'ubundi nkomeze aho ngiye. Gerayo nta Ariko uriya mwana we yarasaze. Gusara gusa. Yarasaze, tutamufatiranya. Yaranyugunyutse, ni ibibazo. Oho, ibisazi bya waguze abakinnyi wa Arsenal? Cyane. Bwiramo nka babiri numvera. Umupira wa mbere ni Bukayo. Amazi nka mwaguze Bukayo? Bukayo Saka. Nawe urimo mu bamuguze? Cyane. Amazi. Lamine Yamal nawe tukamumanura. Mwamumanuye? Mwamumanuye? Muri Barca tumuzana muri Arsenal. Kose mu mutwe bundi harimo iki? Mu bwenge zarimo iki? Ubwo jye na Arsenal twaguze abakinnyi, watanze angahe? Kuko ndi kumva wewe ntabyo uzi. Oya, ubwo watanze angahe? Nibyo ndi kukubaza. Yatanze angahe? Wowe na Arsenal mujya kugura abakinnyi ba Bukayo, niba ari ba Bukayo. Dukorera bwenge kwa mu mutwe wawe manza harimo igikoma. Ubwo wowe wasaze ngo mwaguze Bukayo, wowe na Arsenal? Cyane. Mwaguze. Utabivuga cyane ariko. Mwaguze umukinnyi. Abakinnyi, ntabwo ari umukinnyi. Mpaye inka, gusa ufite igiceri cyahe, umurambo wigendera. Oya, mfite nta giceri mfite, mfite inoti. Wapfuye uhagaze. Mfite Wowe. inoti, nawe ufite igiceri. Wowe wapfuye uhagaze ngo wowe na Arsenal mwaguze abakinnyi. Nawe rero njya mbona Wasanze uri kwitera hejuru kugira ngo wenda ni nk'itungo ryawe ryibarutse. Itsinze cya nyuma, yoho. Undi warasaze. Najya kwiyandikisha agacupa kakugurira. Ekoyo, oh, ugiye kwiyandikisha? Nagize baraye wasaguje muri kugura ba Bukayo. Wapi, none se waba udaserebuye ikipe yawe yatsinze? Kandi ntiwese urajya kwiyandikisha kandi waguze ku bakinnyi. Nta na make mwasaguye. Uzi ibyo natanze? Njyewe natanze umunwa wanjye gusa, nta mafaranga natanze. Undi waranasaze. Ndetse natanze amafaranga gufa, njyewe ndi umufana, nanga amajwi yanjye n'umunwa, ibyo nanga, hari ibindi. Cyakora ni n'ikirimarimba ngo mwaguze Bukayo, we nanjye se manga mbi. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kandi kukazogera. Like. Share. Comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.